I'm not sure.
urakaraga gutya ugiye kurishyira hano yego leta rijya niko nako byashoboka nzi byashoboka n'ibindi urahita ukaraguza ne hano urumva iringi irigira gutya noneho numara kugira gutya ugira gutya watanye byina neza noneho kagumaje je I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Where?